Hair or shave? ubikunda mu gitondo cyangwa se nijoro? Head or sex? I like them both. Abangaba Yo. na How could you? It's funny if you get it. Yeah. I can't lose without you. I can't just snooze and miss the moment. You're just so important. Nobody, nobody like you. What's up, you guys? It's Rich's family again. You know, turagarutse noneho ewan. Like, we never left. Sibyo? Never left. Yeah, turagarutse ewan. We're back with another banger. So, uyu munsi tubafitiye couple questions. Ewan, ngiye mfite ibibazo bitanu ndi buze kumubaza. Nawe afite ibindi bitanu buze kumbaza. So, ni ibibazo nyine ewan. Sinzi ukuntu nawe ubwo nyine ewana we nyine stay with us and find out stay and find out yeah waga twateguye ibibazo bitanu bitanu biri muri telefone imwe ubwo rero ntabwo azi ibibazo byo ndi mubaze kubera ko hari aho nabishyize and nawe hari aho yabishyize biratandukanye mbese ubwo rero yeah. Okay, are you gonna start? Ladies first. Okay. That okay. Yeah. What you got? What do you get? What do you get for me? Okay, my first question is no uwuhe mutoma urenze wigeze gutanga? Nyine ukumva like mbese ukavuga ewe sha ntawe ari buhere nyine uyu muntu wamumpaye mbese umuntu wowe wawuhaye ukavuga ati ntawe ari buhere nyine anyanga mbese ndamuhaye tu ni uwuhe mutoma nyine watanze? That was a good question, by the way. But to be honest, tuvugishije ukuri njyewe nta mitoma ngira, nigira amagambo ava kundi buri mutima wanjye. Iyo nyine anakuvugishije nyine byakomera kwa nyine ngo uvuge ngo no. Okay. I mean, but I'm not the type of person who's gonna come and, you know, I'm not the type of guy. I know you're not. I got her. Yeah. So, I'm around and around. So, I'm not gonna fake it. Why would I use it when I'm a guy with my tumor? Huh? Come on now. Okay, you next. Seriously, okay, whatever. Okay, my first question is, ni kihe gice cy'umubiri wanjye ubona kikagusaza? Cyangwa nyine gice cy'umubiri kuri njyewe ubona nyine like attracted to me. Ndavuga kimwe. Okay, make it easy for you. Yavuga kimwe. Make it easy for me. Ubwo rero uzunga ahubwo kuva kimwe urangoye. Ugoye gute kandi ari kimwe? Ntuse umubwire nyirango bitanu. Yeah, natavuga like this, that, but like nyine kuvuga kimwe urukumva nyine ndaza kuvuga the main. If it's this, it says this. It's okay. Well, you know the first thing that comes first, but I'm not gonna lie to you. You are very attractive. Over. You can see him. He's very attractive. But yeah, you are handsome. You're very attractive. But yeah, beside that, like. Bro, he got this body, the upper body. It's like he gives a, like,
yagutora kugera mu birere, but yeah, your chest is very attractive to me, only me. Pariyoboye. Tumve. Acyumvise, kano bembe kirimo. Smoving. Tengereza. One, two, three. Tengereza. Tengereza rembro kibona. Okay, ni wowe ugezweho Oh cyane. yeah. Ari mwabyumviye rero. Ntago nari mbizi, ndanawe nawe. But are you serious? Nari Why are you mbizi nyine, lying? mwabwira nyine ngo kenyine ngo uranyemera, nari mbizi iki gice nyine. Well, Tanya you nawe. actually, I mean, Ni you kiyaga didn't know. secret. Yeah, it's a, yeah, it's a, well, you actually didn't. Yeah. Okay, kibazo cya kabiri giturutse ku njya kuri we kiravuga ngo igihe bwa mbere igihe cya mbere usomana ni gute wabyumvishije, byari bimeze gute, and byari ryari? Abantu subwo ndabyibuka komaze kungana igihe nasomanye bwa mbere. Wumvise umeze gute, hari ryari, like nyine wafirinze gute nyine wiyumvise mu gihe umaze kubi Uri umwana birakawuntinga cyangwa yeah nyine like nyine okay uri umwana nyine utazi icyo gukora ibyo byo ntago bisa ntago biba ntubibare vuga igihe nyine like igihe wasomanye nyine ukabyumva kuko nyine iyo uri umwana I don't think ko wumva ikintu nyine na kimwe kiri kandi umaze kuba mukuru nyine uzi ibyo gusomana ibyo ari byo yeah okay umaze kumenya like ibyo gusomana ibyo ari byo had wumvise uzi umeze gute Jewe ntabwo ndaba umuntu nyine wagiye nyine ngo abe nyine ngo imfizi y'akarere, you know what I mean? Izakara niki? Imfizi y'akarere mbese like it's like a whore, you know? Like Oh nta shit. muntu nyine like you know ugenda you Hirya know no hino. ujya nyine atasa. Jewe ntabwo nabashije nyine guhura n'abantu benshi cyane, sibyo? Bagi nasomanye ntabwo ari kera cyane cyane. Back in 2016, 2016. so it was my Nibwo byan. actually Yes. nyine kise nyine navuga ati nyine as an adult na nyine nasomanye navuga ati okay Yeah. yeah so for me nago nyine kubera navuga ndagira ngo ni iya mbere nta kintu wenda nigeze mfeelinga kuko of course nyine bwari ubwa mbere sibyo so numvise nyine bibaye ngo nyine you know mbese no gusomana mbese like lip to a lip, you know, ni gutya nyine nta ko nta kintu Ngo it mwa. was not a French kiss so byari nko gusomana nyine quickie a quickie kiss and then so Oh, ako nta okay. kintu feelings honestly so byari ubwa mbere yeah nta kintu nigeze feeling Yeah. Yeah, you're umwana muto ntacyo fe nyine ntabwo ubwo then nyine yara ntabwo utangiye yari kisi kumenya ya mbere yari what's kisi ya going mbere ntabwo bumvana ntacyo on. fe ngata so. Okay, my second question. Kwerekana cya kabiri kiragira kiti. How do you feel when... Okay. Wiyumva gute iyo unkozeho? How do you feel? Bro, what? Bro, I'm coming in hot. you're dead. So, talk with it. So, bro, now was Ako nyine it's not too much, huh? Right? the It's a little basic. Well, you get, you kunda umuntu ukamukoraho, nyine, like, you get the feeling. Nyine, wiyumva. Okay, njoko niyumva niyumva like butterflies but nyine Wagiye mbere tonsi de nyugunyugumo. ibinyugunyugu Ngiye mbere kugurubana. Ngiye ah mbere, so it takes a mbona. second Nyabinyago byasa, so no nyabinyago put kumusha yeah ke kapi, just bisaba urukundo oh actually it's me yes. bisaba urukundo nyine ibinyugunyugu uhita wumva nyine biraje Okay, so how does it actually feel like, you know,
munda nyine wumva munda nyine wumva nyine uraglowinga like nyine cyangwa no ntabwo ari ibintu bivuga munda ba nyine wumva ari ibintu like nyine uratiti nyine navuga ni nko gutitira kwa batonu nyine tunyiraguyamo gutya ngo like okay. Yeah. How, you don't get butterflies? Not gonna talk about it. Nari gusura. Ubwo ngutaka inzira gato. Yeah, nyine ngo ntabwo mbiza ndagira. Gira tondo tondo Okay. Okay, mu buzima bwawe. Umaze kuba nyine umusore umaze kumenya ubwenge ni kihe kintu wakoze nyine ukavuga mbese ukavuga mbese ukihereza karibu mu bantu bakuru ukavuga ati ngo mbese ukumva wari warahombye byinshi like ni kihe kintu cy'insazi wakoze nkavuga ati nyine mbaye mukuru ukavuga ati nkavuga ati ngahangaha nakoze cyangwa wakoze That's a good question, actually. Turebe ibintu byo nakoze okay kavuga ati bano bantu uburyo abantu bakuru pe bari barandisize ibintu tumva nyine nabo baye ikibazo ni cyiza kandi nyine nyine kiragoye tu yu nako nyine bafite utuntu twinshi twakoze murabesha nyine akeye answer ni uburyo bwiza ndacyate akeka nzanye ngitekereza numva nyine ni byinshi tunavuga tu ntabwo nakubwira ati ngo ni iki okay cya mbere you know you get to sit you know with the adults people who are older than you tugenda nyine okay tugenda nyine no atrunda mbese no kwicarana no kujyana bakwemereye nyine ngo vayo nyine ngo tujyane tangira nyine kwikozwa okay okay now I got it so yari nyine ba grafere nyine you know back in Africa bajyaga nyine gukina you know nkajyana nabo nyine batwaje umupira balo so ahongaho nyine like na ntabwo navuga tundi ndi nkuru nyine byatangiriye ako nyine ubwo nyine mbese niho nyine bihera ntabwo tundi nyine tuvuye wenda ahantu nyine tugiye nyine somewhere for ahantu nyine kuri wenda nk'isaha n'amaguru si byo n'abantu bakuru tuvuga barantrustinze bavuze nyine ngo njyane nabo ubwo nanjye nabaye mukuru that way so okay kujyana nabo akurikirana nabo nagiye gusangira nabo so kutura ntabwo ati okay nange nyine kuba mukuru so si ibyo ra yeah that's good ariyo nasize nimba wenda nyine ngisubije neza oya nyine uri kumva kwisanga nyine mu rungano yego nyine ntabwo ari urungano but like nyine agere atari urungano abantu nyine wenda benshi hari n'ukuntu nyine waba ushaka kujyana n'abantu bagatavuga ngo uyu wari umwana sigara ngo sigara ariko nyine bakwemereye tufate rero iyo tuyatange kukwemerera uravuga ati especially wenda nyine kujyana ahantu nyine kure cyane cyane nka murumuna wawe nkavuga ati nyine ngo karaba nyine get ready turajyana tujyane firime nyine ko utangiye kuba akana k'akagabo cya gatatu ikibazo cya gatatu cyanjye kiragira kiti iki ngiki cyo ahari nasize niba narengeye ikintu nakivuga mu kinyarwanda cyangwa ukivuga mu kinyarwanda mu cyongereza ni no mu kinyarwanda ho oke uyu gaze wana gacyo hair or shave which one different hair or shave I will prefer it depends on a I'm hair I'm not talking about your mutwe okay no go shave cyangwa no go shave we're talking about two right yeah okay
Eh sì, ah, But you are nasty. te giù per la Nasty. ce Ubaye mwinshi, like ubaye extra a lot, ubaye nyine umusatsi ukuze cyane, of course, ntazi kumva iyo, ntabwo byabaye biri byiza, ntabwo byaba bisukuye, Oh my, that's actually a hard question. No, you could say this or not this. You could say shave or not shave I mean, easily. I prefer both. I couldn't even Okay, shave, it's pick one. cleaner. Okay. So yeah, shave. Okay. Man, Okay. enjoy. You're next. Yeah. No. What do you got for me? Come on, bring something. Was No. Ikibazo cya kane, I guess, right? kwako ninjya Yeah, kubanza. ukubanza. Ikibazo cya kane cyanjye kiravuga ngo ukunda, I'm not gonna say the actual word, but ubikunda mu gitondo cyangwa se nijoro. Man. Baguhitishijemo, wavuga mu gitondo cyangwa nijoro. Byose ni sawa. But Ako, ariko. for me, if I have to choose. Yeah. Especially our mains, mbibira akabanga. Abagabo. Abagabo muri rusange. Nabo nyine mene amabanga yabo baraza kunyica. Okay, ba nyine mu gitondo. Yeah, the best one. Kugira umunsi mwiza. Ba nyine utangira umunsi Kubera mwiza iki? actually, Kubera iki mu gitondo? ubyutse, it's a fresh start. Wenda nyine tugenda nyine nimugoroba waryamye ufite stress, sibyo? Uvuye mu kazi wenda nyine warushye n'iki? Ba ugiye wenda nyine kukajyamo, tangira umunsi neza, sibyo? Abakora shift ya nijoro? Abakora shift ya nijoro? Ubwo nicyo gitondo cyabo? Ubwo nyine batashye mu kazi nibakarabe abantu ako kanya tonda bahita baryama neza nabo nyine Kubera baruhuke. That was a good one, huh? Yeah. We'll see. Okay, nanjye icya kane cyanjye kiragira kiti Levanus head or sex? And why? Yeah, I'm it's in now. Yeah. Okay, I would prefer zombie na zombie, yeah. Ariko ewe sazikumvanya ndikoko nambuza amahitamo nyine Okay, byombi good. ariko wamitishijemo kimwe muri ibyo. If you had to say, If I had to say, God. No, I said, I mean, so like, you'd have to pick if you don't want to. Just say, I like them both. Again. Umva, mbuza amahitamo pe. Mbuza amahitamo. Okay, ntabwo abangaba abana babiri. Agakunda umwe ngo ukunde undi bebe kandi bose ko ari impanga. Ariko
It's funny if you get it. Yes. It's funny if you Amen, get it. If you didn't amen. get Okay, it, oh, ninjewe. okay, zana. Tadi dari bebas, kamu udah mau. Oh my God, Kamu you're senang funny. jelas. Oh my goodness. Okay, do you prefer wahitamo, do you prefer receiving or giving? Wahitamo kwakira cyangwa se guhabwa? Guhabwa cyangwa we guhabwa si cyo kwakira da? Oh, wahitamo gutanga cyangwa guhabwa? Okay. I know what I want and I know what I need. So genuinely, nahitamo gutanga because I'm a man, I'm a provider. Yeah. Ndatanga papa cyose cyane cya gatanu When? is beautiful yeah Ingo? urangije icyawe this is my last Okay. so mwihaga twapekinze 5 ubwo ni we bikunda yewana ubwo nyine iyo na muzadusaba ari pati tso nyine Oh my yewana goodness. I don't know it's beautiful this way in the chord. You got me hot. Okay. Ikibazo nyine cya gatanu. Kiravuga ati ese uri muri mudu? I mean Sana. ese uri muri mudu? Ngiye nayirimo wakora iki? Nagushyiramo. Gute nyine. Nyine nakora ibyo ukunda kugira ngo ngushyiremo remote. Okay. Yeah. Nibyo. Yeah, That okay. was easy. Okay. I don't give up that easily, especially on you. Yeah. Was kurimo. And do what? Okay. Oh Try yeah. to move. Oh Try. yeah, ubwo wenda cyangwa ku moving gena aka no nkora hanga. Oh no, woman, what? No nkora hanga ndereze atashara 10 questions. Oh yeah. Eh. Nah, okay, governor. Manor. Oya wenda ngira. Oh yeah, no. Asa no nkora Se hanga. wo Nje nako ka. Oh. Yeah. Harimo akantu. Anyway, guys, mwakoze kubana natwe. I hope you enjoyed the video. Yes. Stay tuned. No kuindi biganiro cyangwa andi Okay, ma niba uri video. no mushyashya ahangaha, make Make sure you sure. leave a subscribe, Comment comment, and and share. share. We are love you.